umunyamakuru kusani tiyo ni yo senga uzwi cyane ku izina rya cyuma arakorerwa icyarubuzo muri gereza ya Mageragere I Kigali kuva ku tariki ya 11 ugushyingo 2021 ubwo yafatwaga bunyamaswa n'abapolisi bo mu Rwanda hakoreshejwe imbaraga zisanzwe zikoreshwa mu gufata ibyihebe icyaha aregwa ni ukuba ngo aha ijambo ku rubuga rwe rwa YouTube abanyarwanda babushijwe uburenganzira bw'ibanze harimo n'uburenganzira bwabo bwo kubaho kandi bagakorerwa ihohoterwa n'ubuyobozi bw'u Rwanda ndetse na se wa cyuma yarafashwe afungirwa ahantu hatazwi iminsi ibiri mu gihe yageragezaga kubonana n'umuhungu wa cyuma kuri gereza ya Mageragere I Kigali yashakaga kumuha Bibiliya ishobora kumufasha kwihanganira imibabaro ye byongeyeho kandi Bwana Cyuma ahasabwa kutajurira icyemezo cy'urukiko rwamurenganyije ndetse abuzwa no guhindura umunyamategeko umwunganira amakuru yizewe yerekana ko abashinzwe umutekano mu Rwanda bashaka kwica Cyuma kandi ngo bacecekeshe ijwi rye burundu iyo niyo migambi bafite banyarwanda banyarwandakazi nimuhaguruke ku muntu w'umugabo umwe kandi muharanire uburenganzira bwanyu binyuze mu bikorwa by'amahoro bitabaye ibyo ejo buri wese bizaba igihe cye cyo guhura n'imibabaro n'akaga umuhungu wanyu n'umuvandimwe wanyu cyuma arimo guhura nabyo duhagurukire rimwe dushake revolisiyo murakoze Kugano benhiki kugwa, kurando renhiki kora, dorita chuchi kwera, niyonamwe ya wagabo. Twikoreye niyo ntambwe y'urugero umusanzu w'umugabo niyo ntambwe y'urugero mu ruhame rw'abagabo yo b'inkongi y'umuriro umusanzu w'umugabo niyo ntambwe y'urugero mu ruhame rw'abagabo yo b'inkongi y'umuriro duseka bagakeka twabireka gukaranga sukureka uburyo yasukuneka harabajya baduseka bagakeka twabireka gukaranga sukureka uburyo yasukuneka amatiku n'urugomo imipanga n'imihoro inkota n'imiriro siyo soko y'amahoro amatiku n'urugomo imipanga n'imihoro inkota n'imiriro siyo soko y'amahoro byose wabireka agakora kiyereka yajya asanga ibimirika yajya atamba kimurika vuga numve ntikivugwa kora ndore ntigikora dore ibyacyo twikoreye okay mukomere cyane n'umukunzi wanyu mako nongeye kubagarukira kandi ngira ngo tuganire kuri cya kiganiro cyanjye ibitekerezo bya mako nababwiye ko ibitekerezo bya mako nta muntu njya mbaza ngo bimeze bite nuko ndebe ibintu uko mbitekereza
kare nababwiye ko ndi gutekereza ku bintu bijyanye n'ubwoba kuki abantu bafite ubwoba bwo kuvuga ukuri abari kuvuga bamaze igihe bavuga abanyepolitike bamaze igihe batubwira ibinyoma ariko akakanya nkaba ngira ngo mbwire abantu rwose bamaze iminsi batwikoma baduseka ngo turajya muri zoom tugasakuza tugatarama tugaseka n'uburenganzira bwacu n'uburenganzira abanyepolitike bananiwe cyane cyane hari umugabo herutse rwose kwifatira mu gahanga abantu nkabo ngabo nkabatwegwe twese ati baragenda bakirwaho ngo Kagame yarapfuye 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 nyamara ibyo tuvuga biragaragara biraboneka mwabaga umwe mwebwe kubera ko mufite ubunararibonye mu kubundikira abicanyi abantu bahekwe abanyarwanda abantu bakoze ishyano muri Kongo bakoze ishyano ikibeho batwikiye abantu mu buvumo bashyiraho sima barakotera bisha abantu babiciye mu makontineri aka kanya nta soni mufite ahubwo twebwe turirwa duhomvomva tuvuga ibyo tutazi nkaho tutari abanyarwanda tutazi ibyabire muri kiriya gihugu ndagira ngo bambwire abanyarwanda ko bagomba gushira ubwoba bakavuga tubikore ibyacu kubera ko abagabo bari mu yindi migambi abagabo bari mu zindi project ntabwo ariko biri siko bimeze mako narahagurutse kubera agasuzuguro n'ikinyoma nagiye mbona n'abantu benshi cyane ndavuga nti no ko byagenda kose ubushobozi bw'amafaranga ubushobozi abwizo nshuti z'ibinyoma ntabwo mfite ari kuri kwanjye kugomba gutsinda aka kanya muziko duhanganye n'abicanye ntabwo tugomba guhagarara ngo turebe twumve gusa ubundi twifate mapfubye no tugomba gukora akazi ko kubora abanyarwanda iyo tubivuga harabibwira ko tuzabireka nti tuzahagarara tuzahagarara mukuri abibwira ko bashobora kuducyura muri smart way iriya ngira ngo yakabaye nziza mu mwaka wa rimwe ntiwayizana muri iki gihe ko smart way n'ukuri kuri iki gihe n'ukuri ibyo ugora bigomba kuba ari ukuri ntabwo ari ukuragira abantu ngo babwire ngo bya bindi wabonye ngo burya ntibyari ibyo kandi wabibonye n'amaso yawe bya bindi wumvise ntabwo byari ibyo nticyari ikinyarwanda cyari icyongereza kandi wumvise ikinyarwanda ndagira ngo mbwire abantu rero bagifite ubwoba muri ibi bihe ko icyo gihe cyararangiye ndabakangurira urubyiruko ntimwongere kwemera ko aba bantu bateye gutya bongera kuturindagiza muntu wumvamo amaraso y'ubusore ntiwongere kwemera ko umuntu akuragira ngo akuyobore kubera ko yagiye imbere ya mikoro ngo avuge ibintu mako nimvuga ibintu mbwira ati mako ahangaha ndakunyomoza iki n'iki n'iki urabeshya hari benshi cyane bankosora bakangurira ati mako hariya wibeshye byagenze uko abo bantu ndabumva nanjye ndareba ngasanga aho ngaho nari nibeshye hari benshi cyane bashobora kumbwira ati mako komereza aho ngaho ubutumwa bwawe turabukunda ubutumwa bwawe uraduka ibyo ni ukuri ntabwo tuzaguma mu bintu byo kumva ko hari abantu babitubereyemo bari ku nyungu zabo bwite aha nikomye ba bantu bumva ko ibyo ibije byose ngo turabyemera ba bantu bumva ko ngo hari umuntu ngo ubishoboye no cyagiye ntabwo ari ubu ngubu abanyarwanda bo nibave mu myobo abanyarwanda nibivugire ku giti cyabo bivugire ibyabaye barabibonye nta kuntu ushobora kubundikira umuntu wamarishije abanyarwanda gacaci kabifunze abanyarwanda ibihumbi n'ibihumbi bakaba bari aho ngaho babora muri gahunda y'uwo muntu warangiza ngo uwo muntu ngo aje kuyobora abanyarwanda wakora mobilisation gute mu bantu biciwe ababo muri Kongo uwo mwicanye ukimubundikiye wakora mobilisation gute mu barokotse kibeho uwo mwicanye ari ukubwira ngo aje kubarengera uwo amaze gufata bwa butegetsi n'ubundi ntihita avuga ati mbakure mu nzira n'ubundi mwebwe mushobora kunshinja wakora mobilisation gute ku mfubyi zo mu majyaruguru wabikora gute koko mbwira ubuhanga wakoresha smart way wayikoresha gute ku mfubyi mbwira ubuhanga ushobora gukoresha mu bantu biciwe n'ababyeyi babo mu makontineri mbwira ukuntu wamumobiliza umbwira uburyo ushobora kumobiliza kandi abo nibo benshi bakoreye ayo mahano mu Rwanda twavuga ngo turi kuvuga ubusa nako ngo twavuze ko Kagame yapfuye icyo si cyo kibazo abanyarwanda bafite uwo mugabo ku giti cya mako ndababwira ngo ntawe yararangiye iyindi mikino yabo bazungu nabo bashyigikiye n'uburyo u Rwanda rwagurishijwe ibyo duhora tubivuga buri munsi nta muntu ushobora gukora ibitangaza nk'ibyo mbona iyo Sophie ikora ikananirwa no gusinya gusa abanyarwanda umunsi batongeye kuvuga ngo nsinye ku burenganzira cyangwa se ku burenganzira mpabwa n'itegeko iri n'iri nsinye mu mwanya wa perezida wa repubulika muzavuge muti koko wa muzimu yazutse
mbwira ukuntu umuntu ashobora gukora ibintu byose ariko gusinya ibyo yivugiye n'imyanzuro yafashe bikamunanira bandi barangiza ngo baje kuturagira bya technology byo ntabwo muzongera kubitubeshyaho nibitariya birakorwa bazanatwereka hirya yeje abandi bagurutse n'amababa ibyo rero ntabwo ari ikibazo umunyarwanda afite icyo nkangura abanyarwanda nibumve ko ikibazo dufite ntabwo bikiramoko ntabwo biri bya bindi tugomba kurwana n'ikinyoma umuntu ushaka kwitwaza abanyarwanda kugira ngo baragire hejuru ikinyoma umuntu ushaka kwitwaza idini umuntu ushaka kwitwaza icyahoza aricyo wandi ushaka kwitwaza ko afite bya bitabo byinshi cyane yasomye ariko mu mutwe mu bitekerezo ugasanga ni zero wa wundi witwaza ko afite za ndome zitatu mpora mbabwira ibyo ntibigikora ibyo twabonye ntibisaba kwiga yo mashuri ukuri dukeneye kugira ngo abanyarwanda biyunge bajye hamwe ntabwo ugomba kukurenzaho nta nubwo gukeneye gusasirwa n'ukuri kube ari ukuri ibyo ndabibwira urubyiruko ndabibwira ba bantu barabwira ngo ntabyo barimo nimushire ubwoba imbaraga ni zacu turi bamwe tuzabikora ariko abitubereyemo nibagende rwose nibagende nta ubitubereramo tubyibereyemo tuzi ibyabaye tuzi uko byagenze tuzi nababikoze abo nimubavane mu nzira ya politiki nimubavane mu bagomba kuyobya abanyarwanda nibegereyo amaturo yaratanzwe ku buryo buhagije aka kanya rero burya sibuno mupasera umutekamutwe amaturo yibagirwa umunye politiki amutekamutwe amaturo yibagirwa ubu turashaka umusanzu kuhora abanyarwanda nta kindi kintu kindi dukeneye ntidukeneye utubwira ngo ndi umututsi muremure dukeneye utubwira ngo ndi umuhutu ngo ufite amazuru aruteye amako ntidukeneye utubwira ngo genda umutwe uruta abandi no dushaka ukuri aho umunyarwanda yisanzura ikindi abadahaguruka mumenye ko muri kwidendeza urwo muzarwana kubera ko byanze bikunze mubahungetwa cyane mako sindimo ngiye mako mahungetwa cyane sindimo wero bari gushyira muvumu kajyamo wari kumva ibyo bakubwiye bakongorera ngo bimeze uku babwire ngo uriya mwicanye nave mu nzira babwire ngo nanjye nshaka kumenya habanje bashinguwe uko niko kuri ni nako kuzatsinda ntabwo ndibatindira uyu munsi mfite ibiganiro biza gukurikira bimeze nka bibiri amashimwe utumwa n'ibitekerezo byanyu ndaza kubishyiraho ahasigaye ndacyategereje abantu bashobora gutuma ntangira ya gahunda nise nabo barababaye ko izatangira ko hari umuntu umaye ubuhamya kandi akambwira ngo inkuru imeze uku murakoze cyane mugira amahoro y'Imana ari mukunzi wanyu mako tuzongera naho mukanya turi kumwe ni mwirambire ntabwo mbajya kure ariko ukuri abariko gutsinda ikinyoma gisubiriye cyavuye ntabwo kigifite ijambo muri uyu mwaka bye.